Shano Mozebizi Mohammed ni mero makumyabiri nimwe ngenda himana Erica ben mero makumyabiri nenye inyabivuze ose ya ben mero makumyabiri nebyiri kubwimana Cedric ya ben mero eshanu Munyakazi Yusuf ya ben mero makumyabiri Mitchell Hustey ni mero icumi Nshuti Savio Dominic ya ben mero makumyabiri nindwi mu gihe kuri rw'ikipe ya Kiyovu Sport Bernard Emmanuel ya ben mero makumyabiri urakoze ubutwari mu Rwanda mu Banyarwanda agaciro kacu urakoze ugiye kwirwa neza ubutwari mu Banyarwanda agaciro kacu reka mbasembe bakomere amashyi kubw'iyo nkuru nziza batugejejeho ariyo nsanganyamatsiko bati ubutwari mu Banyarwanda agaciro kacu ubwo rero mu kanya gato cyane ni umukino wa kabiri uwa mbere uko warangiye wahuje ikipe ya Mukura Victory Sport ndetse n'ikipe ya APR Football Club maze APR ibasha gutambukana amanota atatu irayacyura ku ntsinzi y'ibitego bitatu kuri kimwe cya Mukura Victory igitego cya mbere cy'ikipe ya Police Football Club gitsinzwe na Ngendahimana Eric nimero ubutwari mu Banyarwanda agaciro kacu polisi ubutwari mu Banyarwanda agaciro kacu polisi you
ari ibitego.